Arahura iminsi mike ngo abanyarwanda bihitiremo uzayobora igihugu muri manda y'imyaka igera kuri 5 iri imbere n'abagize inteko ishinga amategeko y'u Rwanda. Namatora yahujwe mu korohereza abanyarwanda kuko manda y'abadepite yarangiye umwaka ushize, ariko biza kwemezwa ko amatora yabo yahuzwa n'ayo umukuru w'igihugu. Byaremejwe ndetse n'itegeko nshinga riravugururwa yemeza ko ayo matora agomba kubera rimwe, hanashyirwaho iteka rya Perezida wa Repubulika rishimangira amatariki yazaberaho. Mu kiganiro cyihariye cy'amakuru y'akademiko cyagiranye na Perezida wa Komisiyo y'Igihugu y'Amatora Oda Gasinzigwa, yagaragaje byinshi bigendanye n'imyiteguro y'amatora n'ibishya bizayaranga. Imyiteguro y'amatora imeze neza, ati dusigaje igihe kitari kirekire cyane, ariko twavuga ko yatangiriye ku gihe twishimira ko yaba abanyarwanda. Komisiyo y'Igihugu y'Amatora ku bufatanye n'izindi nzego ibisabwa kugira ngo amatora ya Perezida wa Repubulika yakomatanyijwe n'abadepite azagende neza byabonetse. Nyuma yo guhuza amatora hagiyeho kandi amatariki, ati byabaye nyuma y'uko itegeko nshinga ribyemera. Nyuma yaho itegeko nshinga rivuguruwe n'itegeko ngenga rigenga amatora rigomba kuvugururwa, kandi ni igikorwa gikomeye mu myiteguro yayo. Byaravuguruwe ndetse kandi hanashyirwaho iteka rya Perezida wa Repubulika ritubwira amatariki. Tuzatora abadepite 53 ku itariki ya 14 Nyakanga, ndetse na Perezida wa Repubulika ku Banyarwanda bari muri diaspora, naho tariki ya 15 Nyakanga bibe ku Banyarwanda bari imbere mu gihugu. Ati ku bijyanye n'ingengo y'imari iteganyijweho byo bihagaze bite? Ati ku bijyanye n'ingengo y'imari birumvikana ntiyabura. Ati turanashimira guverinoma y'u Rwanda yuko yiyemeje ko ingengo y'imari y'amatora igihugu ubwacyo aricyo kizajya cyitanga. Iyo urebye ubona ko yose izaboneka, kandi impamvu umuntu abona ko ingengo y'imari izaba nini nuko twayahuje, ariko ubirebye neza usanga twarungutse, kuko iyo tubikora umwaka ushize tukabikora n'uyu mwaka usanga twari gukoresha menshi cyane kurushaho. Ku bijyanye na site z'itora, ubu dufite hafi ibyumba by'itora bigera ku 17,400 na site zigera ku 2,441. Ibyo twabikoze dushingiye ku mubare w'abanyarwanda bari kuri liste y'itora, aho dufite hafi miliyoni zigera ku 9.5. Ikindi gikorwa gikomeye ni ugutegura liste y'itora, kuko nicyo gikoresho cya mbere Komisiyo y'Igihugu y'Amatora ndetse n'abanyarwanda bashingiraho kugira ngo amatora be. Ati tugenda twiyungura mu ikoranabuhanga, ubu hirya no hino batubwira ko kwiyimura kuri liste y'itora ukoresheje code 1.69 birimo kubafasha. Mu byo twitegura kandi harimo amasanduku y'itora, ati kuko tuzaba twahuje amatora abiri twakoze ku buryo tworohereza abanyarwanda, kuko ari cyo cyifuzo igihugu cyari gifite. Tuzaba dufite amasanduka ati y'itora abiri, harimo iyo gutoreramo umukuru w'igihugu n'iyo gutoreramo abadepite mu cyumba kimwe cy'itora. Tuzagira ubwihugiko mubiri buzatorerwamo umukuru w'igihugu ndetse n'ubw'abadepite, kandi buzanatandukanya amabara. Ati dufite isanduku y'umweru ifite umufuniko w'umweru tuzatoreramo Perezida wa Repubulika, tukagira indi y'umweru ifite umupfundikizo w'umukara y'abadepite. Twongeyemo abakorerabushake, ati twongeyeho umwe, ati bakazaba rero ari bane muri buri cyumba kugira ngo byorohe. Ati bijyanye n'impapuro z'itora byo bihagaze bite? Ati impapuro z'itora ni ikindi gikoresho gikomeye. Iyo tumaze kubona kandidatire nibwo tuzitegura. Navuga ko ibikoresho byose ati tugenda tubibona, kandi igihe cyagenwe tuzaba tubifite. Icyo navuga nuko tuzatangira kwakira kandidatire vuba ku itariki ya 17/03/2024, ariko mbere yo kuzakira hari ikindi cyiciro kireba abakandida bose, haba abaturuka mu mitwe ya politiki cyangwa se ku mukandida wigenga ku byiciro byombi. Muziko itegeko ryemerera abanyarwanda kuba bakwiyamamaza ku giti cyabo abo bitewe n'amasomo. Rero ati twagiye tubona twateganyije ko bo batangira kwitegura mbere kugira ngo habeho umwanya wo gushaka imikono y'abantu 600 mu gihugu hose nk'uko amategeko abibasaba, kandi icyo gikorwa cyaratangiye. Guhera tariki ya 18/2024 abifuza kuza abakandida batangiye guhabwa inyandiko zo gushaka imikono. Aha ndagira ngo mbisobanure neza, umuntu aba umukandida ari uko yamaze kwemezwa na Komisiyo y'Amatora. Nyuma yaho abazazana rero kandidatire zabo n'abahagarariye amashyaka, ati uwujuje ibisabwa byose tukazatangaza ko yemewe nk'umukandida, akazatangira rero kwiyamamaza. Duhereye ku mwanya mukuru w'igihugu ni bangahe? Ati mumaze kwakira bifuza kuba abakandida.
Ati cyo navuga nuko ku myanya yombi hari abakandida bagaragaje gushaka kubikora ati kandi twabahaye impapuro bishingiye ku mabwiriza n'amategeko ari ku mwanya wa Perezida wa Repubulika ndetse n'uwa badepite turacyari kwakira bifuza rero kuba abakandida ati bijyanye n'imibare bibaye byiza twazatangaza igikorwa cyo kubakira kirangiye ati harabakunze kugaragaza uburiganya ati bakaba rero bazana n'imikono y'abantu bapfuye uyu munsi mufite ingamba ki ati komisiyo y'igihugu y'amatora ifite ubasha n'inshingano zo kuyashyira imbere y'abanyarwanda abantu ati amategeko yemerera kuba abakandida abo twakira bose tubamenyesha amategeko n'amabwiriza kandi tukabaha n'ibibafasha kugira ngo bafashe kwibaka kubyibuka kumva rero umuntu wifuza kuba umuyobozi ati kuri urwego agomba kuba inyangamugayo muri we bityo nibyo akora byose bikaba bijyanye nabyo ati kuko atariyo yaba ahemukiye abanyarwanda twatanze uburyo bwose ati bwabafasha kugira ngo bikorwe kandi bikorwe neza nta muntu tubona umuntu ati atakoresha amahirwe yose yahawe n'igihugu agakora ibitemera amategeko ati inama twabagira nuko bakora ibikwiriye biteganywa amategeko kandi tunababwira ko komisiyo y'igihugu y'amatora icyakorwa kitajyanye n'amategeko tuzakimenya kandi uzatakaza amahirwe wari warahawe uzica amategeko ati turi mu gihugu kigendera ku mategeko azamukurikirana ateguza amatora ya Perezida wa Repubulika n'abadepite n'izi mbogamizi muri kubonamo ati kugeza ubu nta mbogamizi tubonamo atahubwo turabonamo inyungu nyinshi wenda nyuma y'amatora tuzavuga ngo twahuye n'ibi ngibi ati kuri twebwe rero dutegura ati n'abanyarwanda wumva bishimiye kuri aya matora ati yahujwe kandi nk'uko ati nabisobanuye nuko mu gutegura amatora akomatanyije byinshi ni bimwe aturetse ibikoresho byiyongera ati muri myitegura hamaze gukoreshwa ingengo y'imari inganite ati ngira ngo ingengo y'imari ni ikintu tutavuga ngo uyu munsi tumaze gukoresha 50% cyangwa 30% kubera ko hari ibyo umuntu aba yamaze kwishyura ati n'ibikiri mu nzira ati nabyo tuzabitangaza igihe nikigera ati kuko turacyari mu mirimo ya nyayo icyangombwa ni uko ingengo y'imari ihari ariko iyo tuzaba twakoresheje kuko nubundi ari abanyarwanda nayo tuzayibagezaho ati haba hari indorerezi zatangiye kwiyandikisha ati nk'uko bisanzwe indorerezi ni ikintu cy'ingenzi tugira byiciro bibiri ati birimo abo mu gihugu ndetse n'abo twita mpuzamahanga twishimira ko buri gihe iyo dufite amatora baritabirwa ati ku buryo tugira benshi mpuzamahanga ndetse no mu gihugu kandi twatangiye kubakira ikindi navuga nuko ikiyongiyeho ati uyu mwaka twaraborohereje ubundi baratwandikiraga ati bakazazana ati kandi tukabaha ibyangombwa ariko ubu bashobora gukoresha ikoranabuhanga natwe tukabemerera turyifashishije ati barahari benshi batangiye kwiyandikisha ati natwe turi mu gikorwa cyo kubisuzuma ndetse no kubasubiza ubu sinavuga ngo igihugu ati iki niki ati turacyari muri icyo gihe cyo kugira ngo twakire indorerezi duteganya kwakira indorerezi benshi ati bishoboka kandi abifuza bose baremewe ati harabajya bibaza ku migendekere y'amatora yo mu Rwanda bagaragaza ko kubona umukandida ashobora kuba yabona amanota ari ya 95% haba habayemo uburiganya ati nta komisiyo mubivuga iki ati kuri twebwe imigendekere y'amatora ni nta makemwa cyane ko agendera ku mategeko mubare w'abatoye umukandida umwe cyangwa se undi ku kigero runaka ibyo biterwa n'uwo mukandida uburyo yakoze akazi ke n'uburyo abanyarwanda bamwizeye amatora meza ntabwo arafite abakandida batabonye abatora oya na matora agende mu mucyo ati ku mategeko kandi yatanze uburenganzira bungana ku bashaka kwiyamamaza niki musaba abanyarwanda mu gihe habura amezi make ngo ubatore ni kibazo bajijwe n'umunyamakuru igihe kadomo.com ati muri bihe turimo ndabanza ati kubakangurira ati kwikosoza kuri lise y'itora ati tuzagire igihe cyo gutangaza ya burundu nta munyarwanda ugeje igihe cyo gutora utariho ati ku banyeshuri baba mu mashuri ati bazatorera ku mugereka ati bazandikwa mu midugudu yaho ishuri riri kugira ngo babashe gutora muri miliyoni 9 ati dufite mu rubyiruko rwinshi ndetse dufite n'abagera kuri miliyoni 1 ati bagiye gutora bwa mbere turabakangurira gukurikirana ibikorwa kugira ngo wa mubare wabo tuzawubone batoye kandi batazasigara inyuma ni Oda Gasinzigwa akaba ari perezida wa komisiyo y'igihugu y'amatora mu kiganiro cyihariye agiranye n'ikinyamakuru igihe akadomo.com cyandikira imbere ku butaka bw'u Rwanda butaka